Ndagusuhuje nanone guha ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Viri Frank nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese habo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko muri tayari nanone mwahageze kugira ngo tubane muri aya makuru nk'uko tuba twabyiteguye kugira ngo tuyabazanire twarabyiyemeje kandi fo tubikore niyo mpamvu tububaha namwe mukatwubaha tukajyana kandi nta bintu byinshi mukabikora mu kubushake bwanyu mukumva yuko tugomba guhorana cyane cyane nshimiye uwo nguwo uvuga uti nge nta handi hantu njya ntirimukira nibera hano kuri Rwanda Paparazzi bitewe n'ukuntu baduha amakuru asesenguye kandi y'ukuri niyo mpamvu tugomba kuba turi aha ngaha yego mwamaze gukanda subscribe niba mwarabisoje ni byiza cyane mujye munibuka munakande no kunzogera aho ngaho kandi niba utarakanda kuri subscribe bidukorere vuba cyane niko guhana igihango gikomeye cyane cy'abavandimwe nurangize kandi nawe kunzogeraho ku ruhande jyewe nzahagarika kuvuga ngo muduhe subscribe narujuje miliyoni y'abantu da nta bintu byinshi reka twihute cyane tujye mu ngingo z'ingenzi nanone zigiye kuba zigize aya makuru y'uyu munsi Israeli nanone nayo ikoza agashya yohereje ingabo ndetse hafi zikabaka igihumbi n'indege 18 zigiye mu gihugu cya Saudi Arabia kugira ngo umunya-Irani ngubwo agiye kushaka kushoza intambara kuri hano ku gihugu cya Saudi Arabia ibintu bigiye kuba gatogo ngo nabo ntiboneho hano ntibashobora gusigara ngo byanze bikunze bo n'umunywani wabo Amerika ntabwo bashobora kwemera yuko Iran ishobora kuvogera igihugu cya Saudi Arabia ngayo nguko rero urumva ko Israel nayo ivumbutse rwose byihuse cyane ihita inohereza n'abasirikare muri kino gihugu cya Saudi Arabia n'indege 18 zorekeje hano muri Saudi Arabia ibi ni iki sasa ibintu bigiye kuba gatogo noneho turebe tugiye kureba ukuntu ibintu bibaza kuba bimeze mu makuru yandi naguhaye nyakubwiraga ko ingabo hafi 3500 zamaze kugera ku mupaka wa Saudi Arabia iza Iran noneho rero nubwo zari zimaze kuhagera Amerika yari itaragira ikintu itangaza ubutasi bwa Israeli ngo buvuga yuko burimo burakurikirana cyane ibyo Iran irimo mu gushaka kugaba ibitero kuri Saudi Arabia Iran Israel ivuga ko hano ariho ishobora kubona ari ishobora kubonera neza Iran mu gihe yagerageza gushaka kwitandukira mu kugaba ibitero ku butaka bwa Saudi Arabia ngo hano rwose byanze bikunze nta guca ku ruhande Israel ivuze ko byanze bikunze hano haca umugabo hagasibundi bibeshye gatoya bakagerageza kugaba igitero cyangwa kurasa ku butaka bwa Saudi Arabia ngo bo na Amerika barabyishoboreye ikaze rero muri ano makuru nanone abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru atari ivumbi nk'uko bisanzwe nuko nguko nyine abari mu Buyapani hano ni muri Asia ndetse na Philippines na Taiwan Korea y'Epfo ni ya ruguru tutibagiwe na Beijing hano ni mu Bushinwa abahari mwese abanyarwanda mudukurikirana muri ibyo bice ariko abenshi tugakunda kubabona n'abatwandikira bavuye muri Taiwan abandi nabo batari benshi cyane bakatwandikira bavuga ko bari hano muri Philippines namwe rero tubahaye ikaze nimuze twibanire muri aya makuru noneho ubundi tumenye neza ibiri kuvugwa ku isi ya rurema kakazi kenshi ndetse tutajya dusiba gukora mu kanya ndaza kuza tera kamo abatuye i Burayi ariko ubu kano kanya nari nibereye muri Asia reka tubariho nanone tubariho dukomereza nari ndimo nkubwira inkuru ya Israeli iragira iti twebwe na Amerika tukishoboreye Iran niyo yaba ari igihugu kimwe kishoboreye Iran
igihe Irani ishobora kuba ishatse kugira ngo igabe ibitero kuri kino gihugu cya Saudi Arabia byanze bikunze baraza guhura n'akaga gakomeye kuko twamaze kwitegura dufite amakuru mu butasi bwacu atugaragariza yuko Irani irimo irakora imyiteguro karundura yo kugira ngo igabe ibitero kuri iki gihugu cya Saudi Arabia ariko kandi natwe turi maso ni nayo mpamvu Minister of Defense wa Israel yavuyeyo aratangaza ati ntabwo dushobora kwihanganira yuko Iran yashobora kugira agatobero cyangwa se kugerageza gutera igihugu nka Saudi Arabia mu gihugu cy'ubwami bwa Saudi Arabia ntabwo dushobora kubirebera ibi ngibi ntibishoboka ndetse ni nayo mpamvu dukoze ibishoboka byose tukagerageza kohereza indege zijya kuba zikora umuzirindo umutekano w'icyo gihugu kugeza ubu ngubu izo ndege aho yavugiraga zari zamaze no kwerekeza kera muri Saudi Arabia aho bagiye kuba bari kumwe n'Abanyamerika barimo kugambana uburyo bashobora gukubita uyu munya-Iran umunya-Iran we nubwo bakomeza kwitegura ndetse babivuga bigaca mu bitangazamakuru warimo arakora ibikorwa gusa basakuza we yigeze ingabo hafi na hano kuri Saudi Arabia hasi ku butaka hose barimo baragerageza kugenda bahagarara ngo barebe ikiri buze gukurikira ariko nanone nibyo bakora byose aba bagabo Abanyamerika ndetse na Israel ibintu byose baba bikurikiranira hafi cyane ntabwo bavuga yuko aya makuru yose Iran nayo irimo irakora mu buryo bushoboka bwose bwo kugira ngo yigaragarize abangaba ko irimo kubareba nayo irakora ibishoboka byose kugira ngo ibereke ko irimo iragerageza gukora ibishoboka byose kuzuza ibyo yatangaje yuko igomba gutera iki gihugu cya Saudi Arabia ese abangaba bundi ibi ntibana bivamo ni ukubera iki barimo bashaka guhangana mu buryo bugeza kuvuga yuko aribo bakomeje kujya bashyigikira imyigaragambyo n'ubu iri mu gihugu cya Iran kandi bo baranabihakana bavuga yuko atari bo ahubwo amakuru bafite batazi naho bayakuye ntabwo ibingibi byumvikanwaho n'impande zombi Iran yivuga ko ayo makuru yafite atari ivumbi kandi babizi neza ko aribo babifitemo uruhare kugeza ubwo bavuga ko Iraq ndetse na Saudi Arabia bo ku bwabo batapfa kwitekerereza guhungabanya umutekano wa Iran ahubwo bo ni ibikoresho niko Iran ibivuga ngo bo ni ibikoresho bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu buryo bwo kugira ngo babahe amafaranga menshi bakomeze bahe aba baturage bigaragambya muri Iran noneho bakomeze guhungabanya umutekano wa Iran ibi rero nibyo biri gutuma Iran ishaka kwambuka umupaka ikambuka imbibi za Saudi Arabia no ku butaka bwa Saudi Arabia kugira ngo babashe basakirane neza nubwo babipanga na Leta Zunze Ubumwe za Amerika na iraho hafi kandi na Israeli nabo barimo barabakurikiranira hafi gusa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yavuyeyo ihagasopo Iran irababwira ngo izo nzozi muryama mukarara murimo murota mugerageza gushaka kugaba ibitero ku bihugu bitabanduranyijeho ibihugu by'amahoro ati aho muri ibeshya niho mugomba kumenyera yuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika hano hose hari imivugo hari kwivumbugatanya ndetse no gushyamirana twebwe tuba duhari 5-5 n'umugerageza gushaka gutera Iraq ndetse na Saudi Arabia ati rwose ibyo mushobora kuhabonera ntabwo muzapfa mubyibagiwe ni Biden yabwiraga Iran ababwira kwitondera ku byo bakomeje kuvuga yuko isaha n'isaha bashobora gutera iki gihugu cya Saudi Arabia ndetse na Iraq niho Amerika yavuze iti turahari igihe cyose mushobora kuba mugerageje guhungabanya umutekano w'ibi bihugu bibiri mugomba gukubitwa kandi umunyamerika wavuga yamaze no kohereza imbunda nta bintu byinshi yahise bohereza indege n'ubu ngubu izo ndege bohereje ziri hano muri Saudi Arabia reka tugaruke mu kanya witeka bahezagire